Chita Magic Amahoro ibyishimo munezero bihora biri mu mutima wanjye Navukiye muri Congo Congo Kinshasa ahantu mu mugi mutoya witwa Likasi ni hafi ya yundi mugi munini witwa Lubumbashi nakunze impeta wambaye oh okay nari kiri mu kiganza cy'iburyo Kwizuba ngo watangije urimo urajya he uguru kujya he ngiye natangiye mvuga ngo hari abahanzi bo muri secular bafite impano kandi impano nkunda umunsi umwe ndi kureba Miss Rwanda kera hari kera mugiye ndi kureba sanga Bruce Melodie bamuhamagaye ngo azaririmbe ariko umuntu yaririmba neza ndarekonesa ngo uyu muntu aririmba neza ari indirimbo yo babasha kuririmba nibura nkanga Chita Magic ngo hayikaze wowe uri kureba Chita Magic TV nitwa Julius Chita reka mfata umwanya ngo shimire wowe urebe ibigano byacu munsi ku munsi nkuko bisanzwe nibiganiro babigihariye kuri sinema umuziki ubuzima bwa buri munsi tubamo ndetse n'izindi nkuru zihariye tujye kugana n'uwitwa Kamanzi Gabi n'umwe mu bahanzi muri gospel bayimaze imigihe kitari gito n'umwe mu bahanzi giye nkunda cyane meze neza Gabi meze neza wambaye neza urasa neza urakoze cyane amaherena yawe yitwa ngo iki ko nafite design itangaje ukuntu nago nzi ko simbizi kabisa amaherena ni iki gikomo wambaye ahangaha birajyanye ko ndi kubona bimeze ukuntu ntago bijyanye ni ngiye wabihisemo gusa ariko nta sinabiguriye ahantu hamwe no mu maso urasa neza urakoze cyane ubwiza bw'Imana amen noneho indani muri Gabi ni iki kiri gutuma we amera neza agira bya byishimo n'iki kiganiro turi kuganira uri gusmilinga ni ibiki biri gutuma umererwa neza muri wowe ya ubusanzwe umukristo arasabwa guhora anezerewe biri mu bijyanitse muri bibiliya kubera iki kuko twarakijijwe turi kujya mu ijuru tuzabaho iteka ryose kandi amasezerano arahari kandi ibyiza biri mu mana mu mana twizera so byose ni byiza ngomba guhora nishimye nigiye mbabaye nigiye mpuye n'ikibazo ngomba gukora uko nshoboye nkishima kuko ijambo ry'Imana irambwira ngo byose fataniza hamwe kutuzanira ibyiza amen benshi bamenye Gabi kubera umuziki bakomenya muri concert wazengurutse mu bice byinshi by'isi by'umwihariko ariko Gabi turi kumwe none ahangaha ni muntu kigendeye kuri personalite yawe n'uwuriwe ugendeye ku mico yawe uri muntu ki OK personalité sinzi ko nabivuga ha definition yuri OK ndumuntu kunda guseka byo rwose nkunda guseka nkunda kwishima kandi nkunda abantu nkunda no guha gaciro buri muntu wese mpuye nawe nanga iyo mbonye umuntu asuzuguye undi nanga iyo mbonye umuntu atitaye kuri mugenzi we birambabaza cyane cyane rwose yuri gukandamiza undi giye birambabaza sinkunda kugira ikibazo n'umuntu ya na muri make numva ari byo ngicisha bugufi muri rusange ndagerageza ariko nkomeza gusaba Imana kugira ngo Imana ikomeze idushoboze kuko niyo kalite nziza ku muntu wari wese guca bugufi no kumva ko abantu bose ugomba kuba hagaciro kutumva ko uri gitangaza nta muntu w'igitangaza ubaho ni Imana yonyine amazina yanjye ni Kamanzi Irene Gabi Irene ni ryo mubatizo risobanura iki ababyeyi bakubwiye ko Irene bisobanura iki nk'izina ntabyo bambwiye gusa nakoze ubushakashatsi Irene bisobanuye amahoro amahoro cyangwa se umuntu ugira amahoro umuntu utuje bihura na yandirimbo yawe nkunda cyane cyane amahoro iriya ndirimbo nubwo ari ya kera biragoye ko namara ukwezi iriya ndirimbo nayumvishe muri ekuteri numva nibyo amahoro n'ibyishimo umunezero urakoze cyane ndirimbo cyane wayikoze mu 2009 nyuma ya advert za Rwanda Tel yego cyangwa habanje amahoro ya habanje Rwanda Tel ngira ngo nayikoze ana nayo koze kera 2000 urahara ni muri 2005 gutyo 6 hari ibintu nk'ibyo ifite ama promotion menshi cyane kiri cyashya gitangira
yakoze adverts abantu bakundaga indirimbo za publicity cyane kiriya giye byari bigezweho cyane n'ama smartphone yari ataraza abasanga n'abantu umva amasoneri Kamanzi baturirimbye amahoro ni indirimbo benshi ntabwo nzi ko umuntu yavuga ngo zikamanzi atazi indirimbo yitwa amahoro turirimbira hagaci gato yakakandi nawe ukunda niba yarabaye reverse ya mbere okay oya nkunda refrain nda refrain cyane amahoro ibyishimo munezero bihora biri mu mutima wanjye wow nindirimbo nziza cyane nindirimbo yazamuye umuziki wawe uramenyekana cyane ariko ntabwo ari yo ndirimbo ya mbere mbere yaho waririmbaga bisanzwe igihe kiragira utangira nk'umunyamuziki ni gute waje mu muziki byagenze bite no kugira ngo umenyekane okay mbere na mbere cyo navuga nuko ubusanzwe nkiri muto nakundaga numvaga indirimbo nkiri muto cyane numvaga indirimbo igahita ijya mu mutwe wanjye no urumva ko iyo mpano yari ndimo ariko sinari nzi ko umunsi umwe nzamuririmbye icyo gihe nine tumva twari abana umuntu yatekezaga ishuri ashimishe papa na mama agiye ku ishuri hanyuma ikindi naherekezaga papa na mama tukajya gusenga papa yaririmbishaga muri korale ni kintu kabisa nahoraga mubona mfite niyo shusho urutse kwa muri korale y'abana papa takiriho papa ntakiriho ariko iyo image ndacyayifite ndumwana tukajyana nawe gusenga tugicara nge ntago naririmbaga ariko we yarimbaga muri korale so namubonaga buri munsi aririmbisha korale hari mu papa muremure nkanje nyine aririmbisha nyine anezerewe cyane ubona ko yizi kuyizihiwe cyane ariko uri muremure n'abandi muvukana ni gutyo bareshya twese turi baribare uretse ko gyewe mu bakobwa ndabaruta mu bahungu bose baranduta Gabi avukana n'abahungu bangahe abakobwa bangahe uvukana n'abahungu batatu n'abakobwa babiri wow ubwo uri hagati na hagati ndi hagati ariko ndi mu banyuma oya imbere yange hariho basaza bangiye batatu hanyuma sister wange mukuru nundi mutoya basi bika birarangiye ngewe ndi hagati ndi mbanziriza mu bucure Gabi uti muri korali papa we yari yaradirijaga ririmba ubona ukurira mu rusengero bikunda cyane mwari mutuye icyo gihe cyangwa se Gabi yavukiye navukiye muri Congo Kinshasa ahantu mu mujyi mutoya witwa Likasi ni hafi ya yundi mujyi munini witwa Lubumbashi niho navukiye naho nakuriye mbere yuko tuza kuba mu Rwanda muri Congo mwavuye ryari muza mu Rwanda twaje muri 1995 1995 icyo gihe Gabi yarafite imyaka ingahe ugiye kuba ngo ndahita nyiba imyaka ntago ajya bayivuga umuntu ushaka kumenya imyaka yange cyane azashake private nta kibazo nzamubwira turi private ntago turi private nige nawe umukameramani turamukura nabwira akureme kuteri ubundi umutima ntago byakunda rwose ntabwo byakunda ubwo barihangana ushaka kumenya azashaka reka twikomereze mwageze mu Rwanda 95 umuziki wo uwinjiramo uramenyekana ubicyamamare ariko cyane cyane mu njyana zo guhimbaza no kuramya ndo vidirimbo aririmbye itari iyo twakita ko waririmbi yo kuramya no guhimbaza ni ziriya publicite kuko amahoro yo nubundi uririmba amahoro mu bantu amahoro y'Imana indirimbo yawe nkunda ni indirimbo yitwa Yesu arankunda yitwa arankunda okay niyo ya clip bakuriye muri Amerika ni indirimbo nziza cyane ni Imana yabikoze kandi ndayishimira cyane amen hanyuma rero Gabi Kamanzi afite indirimbo nshya yitwa Emmanuel ndashaka kuyiganirizaho abantu ni indirimbo abakunzi bawe bakunze muri rusange bari bakoze iminsi mu minsi yashize urabateguza indirimbo nshya Emmanuel ni indirimbo nshya itaramara icyumweru yageze hanze gira icyo yibwira ku bantu bari kutureba none ahangaha Okay, indirimbo yitwa Emmanuel reka mbanze mvuge igisobanuro ko umuntu ashobora kwibaza Emmanuel bisobanuye iki bisobanuye ngo Imana muri twe cyangwa se Imana iri kumwe natwe rero aho nakuye inspiration cyangwa se impamvu yatumye nandika indirimbo nuko nafashe ibihe byo gutekereza ku Mana no cyane cyane muri ibi bihe turimo sanga Imana ikomeza kunyibutsa ko
ikitwa Emmanuel kuri kumwe natwe kandi nta wundi tuvuga Emmanuel ni Yesu Kristo nkuko byanditse muri Matayo 1:23 ngo mwari ngo azasama inda hanyuma abyara umwana ngo azamwita Emmanuel Imana muri twe uwo nta wundi ni Yesu Kristo uwo mwari bavugaga nta wundi ni Maria rero yabyaye umwana w'umuhungu hanyuma uwo mwana atubera umucunguzi atubera imana atubera ubutabazi atubera byose nk'abakristo abantu b'abakristo barabyumva neze ibyo mvuga kuko niba turi abakristo abarokore twiziza Yesu Kristo rero iyo ndirimbo icyatumenyiririmba nuko Imana nyibukije ko ikitwa Imana ko iri kumwe natwe kandi ko urumva Imana ni Imana ntago gipfa ntago gicika intege imbaraga z'Imana ugukora kw'Imana ukwizerwa kw'Imana biracyahari muri isi nubwo turi mu bihe bikomeye bya corona rero ni message yange yo kubwira abantu ni Imana iraki Kristo bacitse intege bumva ko isirangiye naho insengero zifungiye hari abantu batarasubira gusenga zifunguye baracyahari rwose arabo twaganiriye hari n'abantu ahubwo gusenga mu ngo ati ngiye ngomba gusengera mu rusengero akumva ko dakota agomba gusenga Imana mu rugo indirimbo rero ya Kamanzi yitwa Emmanuel cyangwa se Emmanuel Imana turi kumwe cyangwa se Ibana natwe wajya hasi muri commentaire niyo commentaire ya mbere nashyizeho mwese nabatanze kiraho kubante ivuga iti muze dukandeho tumushyigikire turebe indirimbo ye na chaîne yo turebe hari ibihangano byawe bagushyigikire bigende neza cyane rwose uri guhimba Emmanuel ibyiyumviro wagiraga kuko urumva uti abantu bacika intege ku mana ibyiyumviro wagiraga wari ufite byari biye uri kuyandika cyangwa uri muri studio byari ibyiyumviro by'umunezero umunezero cyane kuko uko bimeze kose Imana iracyari Imana irakitwa Imana kandi yumva gusenga hari amagambo ya mbere natangije indirimbo ni amba hafi kurusha uko ntekereza no kurusha uko nibwira no kuvuga ngo Imana iratugose Imana iri muri twe kandi Imana iracyagira dufite imigambi myiza yewe nahimbye numva nezerewe cyane kandi no muri refrain ndirimba ngo Emmanuel Imana iri kumwe natwe Emmanuel uri ku ntebe y'icyubahiro Gabi urabizi nkunda ijwi ryawe ibyo bintu binyuze muri rya jwi ryawe uri kuririmba okay uduhe igisobanuro nibura abantu benjoyinze ijwi ryawe okay amba hafi kurusha uko ntekereza no kurusha uko nibwira yumva amasengesho yanjye ankorera ibirenze ibyo nsaba nta wundi nziyambaza ni Yesu mwana w'Imana ntazantererana ntazanyibagirwa ntazanyirengagi hisa Imana iri kumwe natwe Emmanuel uri ku ntebe y'icyubahiro ni indirimbo nziza cyane Kamanzi nk'uko n'undi usanzwe ubigenza ni indirimbo nziza yo kuramya no guhimbaza urakoze cyane abafana cyangwa se abakunzi b'umuziki wa Kamanzi bayakiriye gute muri rusange nabonye abantu barayishimye cyane urebye comments nasomye ndashobora gusoma comments nubwo ntarasubiza ariko comments zawe nyinshi nabonye bakakurega hari ni ikiganiro wakoze 2 weeks ago uri kubabwira uti shalom shalom vubanga indirimbo ntabwo ugisubiza ama commentaires yabo kandi barakurega umunsi ku munsi kubasubiza ushobora natwa dutima abantu bibira bintu barabikunda cyane okay unyibye akabanga n'ukuri nzabikora vuba utuntu tw'udutima you can't say itaza ifoto yawe agahita abona notification ivuga ngo your comment is loved
Nukuri nzabikora nabonye comments nyinshi abantu barayikunze noneho nabantu noneho tuziranye tujya tuganira kuri WhatsApp benshi cyane bajya banyandikira bambwira ko bayikunze bambwira arahumvuga ngo ngwino uganze ya abantu benshi baravuze ngo iryo sengesho ryarabafashije muri ibi bihe bakumva ko barashaka nabo kubwira Yesu ngo yongere aganze imitima yabo ni nacyo kintu nange ashaka kubwira abantu muri iki gihe wumva ko iyi ndirimbo yitwa Emmanuel itwibutsa Yesu Kristo kandi turi mu bihe byegereje Noheli rero nicyo kifuzo cyange nange rwose ndabashishikariza uwo Yesu twongere turi tumureke yamamare mu mitima yacu aganze atubere umwami ubundi bushya tumwihe tumwiheberemo n'ukuri ntazadukoza isoni urumwe mu bakobwa batajya babura bible muri sakame ntabwo bivuze ko ako ndi kwirebamo ahubwo muri iki gihe umukobwa ukomeye ku ijambo ry'Imana umukobwa usenga uramye Imana afatwa nk'umuntu udasanzwe muri rusange ni nk'ibi bintu bikunda kuba biri muri sakame cyangwa bitagomba kubura muri sakame ya GABY Kamanzi okay uvuze bibiliya ariko bibiliya nyigira muri telefone ariyo ndikubona cyangwa ni igitabo cy'indirimbo ni na na yari gitabo Nagari gitabo nagari bible bibiliya yera oya nagari bible bible ndayigendana ariko ariko niyo nkeneye gusoma ijambo ry'Imana ndi mu nzira ndeba muri telefone kandi vraiment ndafashwa cyane ni kenshi niyo ndi mu rugo shaka ijambo hafi ndeba muri telefone kuri internet nkareba kandi ndafashwa cyane ngira ngo ya nejo nijoro ntago nafunguye bibliya ahubwo nasomye ijambo rashaka gusoma narisomye ndikuye muri telefone ibintu byoroshye muri sakoshi yange rero ibintu bibamo ariko nawe kora mabangara namabanga cyose uratubwira ngere ngamagarariye abafana bawe none okay habamo ibintu byinshi ashaka kwari mu ikaramu na agenda nukuretse ku munsi ntago nagendanye iyo nshatse kugira icyo nandika ngeza ahantu bo habamo telefone of course habamo n'ibindi bintu byinshi bidabiri eh amafaranga yora byumva nawe amadolari oya se amadolari se barayakoresha mu Rwanda ntabwo turi muri Congo muri Congo niho ntusanga bakoresha dolari hafi akagendera dolari nta kibazo yagera ahantu yabaza ngo ukinangaye bakamubwira igiciro muri dolari come on nibiriya bisekeje ariko ngindangi yahaba ariwo amafaranga ndetse n'akantu ko kwisiga mu maso aka fond de teint Ubuzima bwa buri munsi Kamanzi nicyo kintu kiguha ibyishimo ukumva urasendereye ukumva urishimye ukumva isi yakuryoheye okay hari ibintu bimwe na bimwe bon mbere na mbere kumenya ko iyo nabyutse nkasenga mpita numva urukundo rw'Imana runyuzuye mpita numva icyubahiro cy'Imana kinyuzuye mpita numva ko Imana iri kumwe nanjye ntangira umunsi nsenga kandi nkumva ko Imana iri kumwe nanjye iyo ni impamvu imwe ituma nishima hanyuma mu bihe navuga ko mu bihe nshaka kwishima cyangwa kurelaxa cyangwa kumva kumererwa neza shobora kumva umuziki nkunda umuziki cyane buriya nkunda kumva umuziki nk'uyu munsi mu gitondo nkunda of course ni gospel ariko nkunda kumva indirimbo z'abakongomani sinzi impamvu ngira ngo niko nahabaye n'uyu munsi mu gitondo harabona hoze numva baririmba neza cyane nemera pe mu Rwanda aho ukunda wa muhanzi nawe twari turi kuvuga mbere y'ikiganiro umuziki we nukuri ntacyo bivuga sorry ntacyo bivuga rwose reka twikomereze kuko komantera abantu bashyizeho buriya Kamanzi noneho buriya oya abantu bajye batwihanganira niho kajye bafata ibintu niho kajye bafata ibintu ukundi ndo navuze ko ukunda umuziki wa Bruce Melodie abantu muri komantere bati nanjye nabibonagara muko sinzi impamvu abantu bakajya bacurika ibyo tuvuze bajye bihangana bavuga ibintu uko twabivuze ngewe natangiye mvuga ngo hari abahanzi bo muri secular
bafite impano kandi impano nkunda umunsi umwe ndi kureba Miss Rwanda kera hari kera gutyo kuri TV umunsi wa nyuma kwa munsi batangaza hari kera cyane ndimo ndareba gutyo nyuze kuri TV ndareba mbona biriho mugende kureba sanga Bruce Melodie bamuhamagaye ngo azaririmbe yumva ko ako nari imbere ya TV ndareba ndebye yacurangaga afite guitar gusa noneho nijwi urumva iyo ufite guitar sound ijya hasi ijwi rikumvikana cyane kuruta uko wakora live ama ibyuma arije birushijwe none numva ijwi rigenda avuga ni wow uyu muntu uri kurimba live akarimba neza gutyo mpita numva ko ari umuhanga ndavuga ni wow uyu muntu azikuririmba cyane naho ngaho byatangiriye nakindi so mama nukabisa bafite impano kandi nemera abantu baririmba neza yes gewe ndemera umuntu uririmba neza c'est tout bon ibyo aririmba I don't care ibyo ntacyo bimpa sinabijyamo ariko umuntu yaririmba neza ndarekonesa ngo abantu umuntu aririmba neza ariko indirimbo yabasha kuririmba nibura nka oya amasegonda nk'icumi oya nayo ntayo nago ndibiririmbe nago ndibiririmbe numva atari ngombwa ntago ari ngombwa reka twikomereze Gabi iyo utekereje ubuzima abenshi bavuga ko kuba ku isi bigoye kuba ku isi bisaba ibintu byinshi bisaba kwa guca bugufi bisaba gukora cyane bisaba ibintu byinshi kugira ngo inzozi zawe kuri isi zigerweho iyo witekerejeho uri gutekereza nk'ejo hashize cyangwa umwaka washize cyangwa se ibihe byashize niki wishinja kuba utaragezeho mu buzima bwawe hari ibintu expectinga nifuza kuzageraho muri future ya muri future nukuzagera ku bantu benshi cyane kurushaho nkababwira Yesu nicyo kintu numva nifuza kuzageraho kora ko nyine nkoresha inzira ya muzika nifuza kuzageza ubutumwa bwange cyangwa se kuririmba kwange kukazagera ku isi yose ariko mvuga Yesu mvuga ukuntu Yesu ari muzima ukuntu mvuga Yesu ukuntu Yesu ari Emmanuel ko ari byose hanyuma abantu bakamwakira kuko muri Bibiliya niko byanditse ngo mugende ku isi hose ngo mwamamaze ubutumwa abantu bakire Yesu babatizwe bizere nicyo kintu cya mbere kabisa numva nshaka kuzageraho Imana ishoboje kuzagera ku isi hose mvuga Imana ariko nkaririmba n'indirimbo z'igifaransa n'icyongereza reka nkubwire akantu kamwe rero nabonye mu bantu bacu bo mu Rwanda nago bakunda cyane iyo tukaririmba izindi ndimi ni kenshi nari bari kuzumva barazumva ariko ntago biha agaciro kandi rimwe abandi bumva izo ndimi ariko bakumva tu kuki yarimba izindi ndimi come on none se abandi tuzabwira ikinyarwanda se kandi Imana irashaka ko tubwira isi yose rero abakunzi bacu bajye bihangana nituririmba icyongereza badushigikire niba nituririmba igifaransa badushigikire nituririmba igiswahili badushigikire be kuduca intege bumve ngo ahubwo yarimba izindi ndimi ntago nibaduterena nibakomeze badukunde kuko turi kuri mission exactly turi kuri mission nibakatulimite batureke dukore umurimo w'Imana ari simvuga ko ari bose nanubwo mbavuza nayo batamfata nabi ndabakunda hello ndabakunda kandi kuba turiho no kubara mwebwe reka nkubaze ikibazo gisa n'icyo ngicyo n'ubundi uti ibyo umuntu yakaba yageraho ibyinshi buryo babiri muri future kuko isengesho rya buri munsi riba risaba ko uharanira ko bigomba kugenda neza uko byagenda kose niki kintu noneho kiguhangayikisha muri isi birebye imiterere y'abantu imitekerereze umuvuduko w'isi iryo terambere environment isi ni be bintu biguhangayikisha muri ubuzima tubamo ibintu bimbabaza kandi bi biya bituma numva ko hari ikintu nzakora mu buzima bwanjye kugira ngo ndebe ko nakemura icyo kibazo n'abana b'imfubyi cyangwa se abapfakazi umuntu agapfakara akiri muto cyane cyangwa se umwana akabura papa na mama akiri muto akiri mu bebe cyangwa se mama akamuta ibintu nk'ibyo birambabaza cyane nkumva ko Imana nishoboza nzajya mfasha abo bantu cyangwa se n'abakene babandi bababaye cyane kuko barahari benshi cyane batajyaho babura icyo kurya urabona muri iyi si hari birasekeje cyane hari igihe umuntu aba ababaye cyane agahura n'ikibazo we akumva ko ari ikibazo ariko yibagiwe ko hari abandi noneho bafite ibibazo bimurenze icyo kintu kibabaza bishobora kuba ufite inzu
ukabona ko inzu yawe imaze gusaza ukavuga ati ah kino kizuwana wampaye indi nzu bana iyi nzu ndayirambiwe ugatangira kwitotombera iyo nzu kandi yarabandi barara mu mihanda hari n'abandi ushobora kurya ukarya ubugari n'ibishyimbo gusa ukavuga ati ah nta nakanyamagari cyangwa inkoko kandi harabandi n'ibyo bintu ufite nta n'ibyo babona so aho ngaho nyine umuntu akwiye gushima imana aho ageze hose uretse ko abantu bibasha kuboneka hari n'abandi batabatana bifite rero ibyo bintu birambangamira nkumva ko imana nishoboza nkabona ubushobozi bwinshi nzajya mfasha imfubyi n'abapfakazi ndetse n'abakene Imana izabigufashemo ni mission nziza kandi bisagira kamaro yaba mu iterambere ndetse n'ingenzi muri rusange. Mu buzima bwa Kamanzi bijya biba ngo bo abenshi kubigitsina gore hari igihe ugira amaranga mutima ukarira bigutunguye cyangwa se bikagira uko bigenda cyari nk'ikintu kidasanzwe kikubayeho. Ni ryari uheruka kugira amarira we na nko mu ruhame cyangwa se amarira gutunguye bikagutungura ugize emotion cyangwa nk'ikintu runaka kikubayeho. Biruka kukubaho ryari birasekeze ngiye kuvuga bimwe ngiye kuvuga impamvu ebyiri cyangwa eshatu impamvu umwe iyo mbabaye iyo umuntu yapfuye gutekereza ku muntu utazongera kumubona amaso ku maso ni kibazo birababaza kandi baza ko atari giye genyine ndarira kabisa ndarira ngira amarira hafi ariko cyangwa se iyo numvise inkuru ibabaje bawuretse ko ni gake ndababara gusa ariko kurira aho ndarira iyo umuntu yapfuye cyangwa umuntu wa hafi umuntu wishe cyangwa yababaye yapfushije umuntu nange biramfata ngarira hanyuma andi marira abara marira yo mu rusengero amara mu rusengero nayahe ngiye kuvuga y'urukundo Amara mu rusengero ni iyo ndi kuramya iyo ndi guhimbaza Imana nkatekereza ku rukundo rw'Imana nkatekereza ku mbabazi z'Imana cyangwa se umuntu umuyobozi w'indirimbo agatera indirimbo inkoze ku mutima akenshi ndarira ariko iba ari amarira y'umunezero n'amarira ya emotion kubera gutekereza ku Mana yaba ari amarira ya emotion ariko n'ibyishimo kuko agakiza ngewe ndakubaha cyane kandi ndagakunda nkunda gakiza cyane kandi gatuma ndirira iyo nabitekereje ku bantu rero batazi agakiza bashobora kugira ngo nasaze ariko nyine narasaze abakora bavuga ko twasaze ntabwo twasaze kubera Imana kuko urukundo rw'Imana ni rugari cyane ku buryo ntiwapfa kurufatisha ntiwapfa no kurwumva agiye birandenga nkarira cyangwa se Imana yangiriye neza ndi mu masengesho ndarira nanone hanyuma andi marira ngira ya namarira asekeje namarira asekeje mfite musaza wanjye yakundaga kunseka cyane uti namarira ya hehe wumva ko ari mu rugo ni mu rugo nyine musaza wanjye yakundaga kunseka uti kubera iki ni uwa kabiri witwa Willy yakundaga kunseka kuko nk'uko navuze ngira amarira hafi ariko aramarira y'ukuri n'amarira ari deep ariko ayo marira navuga ko ari superficiel iyo ndi kureba filime yabaje iyo ndi kureba kandi wumva ni filime ni fiction ntabwo ari ukuri ariko ngewe ndarira izadurama zo muri filime wowe urarira ndarira iyo umuntu ababaye cyangwa bagire nawe umuntu ndarira nawe mbere nabonaga umuntu uri kureba filime akarira nkabona abona ashobora kuba afite ikibazo ubwo rero umeze nka musaza wanjye rero nawe we twagaraga muri filime ibabaje Kamanzi nibyo nibyo nabyo arusi William ariko iyo ndi kurigirira inyakigali musaza wanjye twa Willy Kamanzi rero we igihe cyose nabaga filime we yarabaga ahantu hababaje gusa agahita atangira akandeba sasa akandeba natangira kureba nkahita mpubuka nkava muri sala nkajya mu cyumba kubera ngo atambona rero ngira amarira hafi ariko ayo marira ni amarira nyine ya fiction kuko ntago ni ibyo kubeshya bivuze filime ni filime nyine ni sitori nyine baba bahimbye ariko amarira y'ukuri kandi amakinga sense ni ya marira iyo umuntu apfuye cyangwa se ikintu kibabaje by'ukuri ariko filime none ngo umuakteri bigeze gutya na gutya Kamanzi ikindi kintu navuzeho kandi nabonye nkivuge wavuga nta kibazo nakunze impeta wambaye oh
okay. Ariko iri mu kiganza cy'iburyo. Kwizuba ngo watanze iki? Urimo urajya he? Uguru kujya he? Nacyo nacyo kuri biju. Ugira umere nka kandi warumeze turi kuganira. Gutya. Iyi meta ya Gabi sobanuye iki? Ni nziza nuko imeze irashininga. Irasanzwe rwose ni ya ni y'umurimbo nyine bisanzwe. Uyambitse impeta. Oya impeta barazambara ku nshuti yanjye. Impeta barazambara. Barazambara bisanzwe. Ni bisanzwe kuko wambara igikomo ni bwa. Oya rwose. Icyo ngicyo reka tukiveho. Wambwiye ko ufite muri wowe projet yo kuzakora igikorwa kigamije gufasha abapfakazi ndetse n'abamama badafite imirimo cyangwa se bagiye bagira ibibazo kubera ibikomere by'amateka cyangwa se n'ubundi buzima bitagenze neza. Abantu benshi bishimira uburyo yaba ibitekerezo utanga wifitemo character y'ububyeyi cyane. Ujye utekereza kuri Gabi Kamanzi umumama uteruye nk'akabebe kawe? Cyane rwose. Ibyo byo ni ngombwa. Ngomba kuzageza igihe mbyara abana banjye. Umva nk'igihe cy'urushako kora by'abana bawe bizaba bimeze bite? Bizaba bimeze neza cyane. Ko nkunda abanises n'abanefuse bange cyane. Iyo ndi kumubona bomba numva nishimye, so nkunda abana muri rusange. Oya bizanshimisha cyane kandi nzishima rwose. Nko kubyara agakobwa, agakobwa nako karirimba. Kagakunda music nkanjye. Ndabyara ariko nifuza kubyara impanga. Nawe nuko? Wow, yewe. Oya yewe nabyara umwe, nabyara impanga nta kibazo apfa kuba ari umwana. Njye nifuza kubyara impanga. Wow. Banza ruko iwacu babucurarizo. Umuryango wanjye nta mpanga mugira. Oya nta mpanga. Nkwifurije kuzibyara, ni byiza. Oh, merci. Urakoze cyane. Yitwa Gabi Kamanzi, indirimbo ye nshya yitwa Emmanuel, ni indirimbo ivuga ubutumwa bwiza, ivuga ibyiza byo gusenga. Abantu b'abantu bacika intege cyangwa se ibyo abarokore bita ngo kugwa, wa muntu waracitse intege kubera ibyo yagiyemo bimujyana kure y'Imana. Gabi mu ndirimbo nshya arababwira ati mugaruke ku Mana, musenge kandi ubuzima bwanyu buyoborwe n'isengesho muri rusange. Gabi, hari indirimbo nkunda cyane itwa Rankunda, wenda turirimbira gace kayo dusoje ikiganiro. Gira ikintu ubwira nonaha nka message umuntu ukunda Gabi, umuntu uri kukureba nonaha ngaha. Mbere na mbere ndabanza kubashimira ko nzi ko muri benshi cyane cyane kuri iyo ndirimbo rwose mwanyeretse ko munkunda, ko munshigikiye. Ndabashimiye cyane. Kandi si kubw'imbaraga zanjye, si kubw'ubushobozi bwa Gabi, ni Imana yonyine yo mu ijuru niyo idushoboza gukomeza kuyikorera no gukomeza kuyicira bugufi. Ngiye nkomeje guca bugufi imbere y'iyo Mana. Icyo mbasaba ni uko mwakomeza kudusengera, kuko ibiduca intege ni byinshi, ibishaka kudukura mu muhamagaro ni byinshi cyane. Mudushyigikire, mujye mufata ibihe mudusengere, igihe mu bihe byanyu byo gusenga mwibuke Gabi, kuko nkeneye ubuntu n'imbaraga z'Imana n'imbabazi zayo nyinshi cyane ku buzima bwanjye, kugira ngo nkomeze nkorere Imana. Ikindi nababwira, niba udafite Yesu Kristo umwakire mu mutima wawe, umubwire nk'uko muri indirimbo nabinabiririmbye araho navuze ngo ngwino uganze. Nawe bwira Yesu muri cyane cyane muri iki gihe turi kwibuka, turi hafi yo kwizihiza Noheli, wibuke uwo Yesu, wongere umwimike, umugire umwami n'umukiza umutima wawe, yongere aganze umutima wawe. Ikindi nabasaba nuko mwadushigikira uko mushoboye, ko mushoboye mwatubona ku ma réseaux sociaux cyangwa social media zacu, mudukurikire kuri YouTube Gabi Kamanzi. Kandi buri wa kane njya nkora live kuko muri iki gihe guhura n'abantu biragoye. Kuwa kane hagati ya saa tatu z'ijoro na saa yine. Ubu ujye wiyaranje uza aho ngaho hagati aho uzajya uhambona. Bakore follow noneho bajya arakantu kareba hasi gasaba notification kugira ngo mu gihe ugiye live ahita abibona kuri live. Yes, kuko turagiye hari igihe Imana ishyiramo kubasangiza ijambo ry'Imana, ariko by'umwihariko ni ukugira ngo mbaganirize. Mbandi live mbandaho ngaho. So ikintu cyose ushaka kumbwira ukibwira, ikibazo cyose ushaka kumbaza ukimbaze, ikintu cyose wumva wabwira Gabi ujyuza muri iyo live. Wakane ko ntazabura. Ni karibu rwose, nawe kubwira iki, nawe uzaza umbaze. Nzaba nanditse nk'ibibazo nka bitanu. Umbaze. Kimwe. Rwose, oya rwose, aho ngaho ni free. Ariko hari ibibazo biba biri private. Niba ufite icyo kiri private, baza inbox.
ariko rwose ubanze ushigikire ubanze ufollowing kuri Instagram kuko ninge nawe gusano turi kumwe umva se turi kumwe reka dushimire Gabi wakoze cyane naye mwakoze kuri YouTube channel yanjye mfite gahunda biri nongeyeho mfite vocal coaching ngugira inama uburyo ushobora kuririmba neza mfite video ebyiri maze gukora episode 1 episode 2 ya vocal coaching jyaho niba ukeneye kuririmba neza kurushaho wazibonaho ariko mfite na gahunda yo gukomeza gukora video nyinshi uje ukurikira usubscribinge kugira ngo izo video nizisohoka uje ubikurikirana hanyuma mfite na worship live njya nkora byose biri kuri YouTube channel yanjye ariyo Gabi Kamanzi subscribinga hanyuma kandi kukazogera unankurikire kuri Facebook ubishoboye nayo ni Gabi Kamanzi urebe social media zange ziri updated urebe izakera izakera arizo ari niyo bapirase Instagram ari nibiki wowe ushaka aho ubona ko ziba zigaragara ko ukabona ko yariyo meruka gukoresha Imana iguha umugisha Amen. Amen. Turirimbire arankunda dusoza ikiganiro. Okay. Uko bimeze kose Yesu arankunda. Yeah, arankunda. Oh, arankunda. Yeah. Uko bimeze kose Yesu arankunda. Yeah, aragukunda. Oh, aradukunda. Yeah. Thank you. You're welcome. Mwakoze cyane shita. Namwe Imana ibaho umugisha mwakoze cyane kunyakira Imana ihu umugisha cyano yanyu kandi mwakoze. Tusangire kandi byose ni Imana kandi bizagenda neza. Amen. Amen. Okay. Chita. Magic.